tubwire Safi ngo congratulations se buri. Madiba. Yeah, congratulations kuko kubona na senete y'igihugu warumaze imyaka 4 n'amezi 4. Ntabwo ari ibintu byoroshye n'iminsi. Zari inzuzi. Ni inzuzi ku banyafrika benshi baguye n'ubuzima ariko nkuko none ku muhanzi Safi Madiba yaguye n'ubuzima. Ni kuvuga ku banyafrika benshi baguye n'ubuzima ntabwo mvuga kuri Safi Madiba kuko ibihugu biteye imbere cyane usanga abaturage bari mu bihugu bitaratari imbere cyane bifuza kujya kubaho nkabo kubera uburyo baba barasetse indi mibereho n'ibihugu gishobora gutunga umuntu udakora bitandukanye none n'umuntu aho gukora mu gihugu akanamburwa ukajya kurega urumva rero cyangwa se umuntu ukora agahabwa amafaranga yo kurya gusa akayatagira hava nahagera byanze kunze inzu z'abantu ni ibintu bitandukanye cyane kuba Safi yabona nationalite nyuma y'imyaka ine ni success bikaba na success bamwe ku muziki kuko azaza kuri ibitaramo none nk'umuturage w'umunyakanada ariko nanone ufite nationalite y'u Rwanda buriya n'umunyarwanda w'umunyakanada na success mbona nisi byamuhaye iki yari kubasha gutravelinga adafite ibyangombwa se gutravelinga akaza mu cyangwa yarabikoze yaraperformye inzu zo kureba none se kuri indirimbo bisaba ko uva aho hantu ukajya ahandi hoye yakoze indirimbo nyinshi Safi Madiba zagize he zireba I love you irimo wa mukobwa watabarutse imaze imyaka ine bivuze ko indirimbo yabaye benshi umuntu uri gusiraguringa ashaka ibyangombwa mbo reka nkorohereza umuntu yari gufata ibyangombwa yakora akazi ukubizi yabona pama yabona working permit nta byangombwa afite nese yuko muziki avanye amafaranga ni ya muziki yo kwiranja nese kwiranja ari kubireka rero yari kubireka ubu gihe nakizera ko tugiye kwitega imiziki kuko ashobora kuza hanaka recording akora ama video akora ibitaramo cyane ko umwaka ushize ashoka cyane kuko ntabwo atravel mu dafite byangombwa umwaka ushize ngira avuze kazi ashaka gutaramira Kigali ntabwo ari ari kuza nta byangombwa izo video uvuga reka nkubaza akantu ko bizi reka nkwereke muza kureba indirimbo nka ku bantu baheruka Safi kumwumva mu ndirimbo nyine twavuga abaye nini mu gihugu ni nka I love you nisiyo nari nkubwiye se yakoze kigerayo hari ni umukobwa watabarutse niyo ngiyo niyo bantu bashobora kuba bahita bibuka sinzizi tugiye kureba ku musoro wa Safi Madiba yiwe ntabwo nta muzika ariko nawe uhari wari kubaho gute se kandi ari mu gihugu adafite ibyangombwa wowe ubwawe hano none se izi ndirimbo yakoraga zikuraga hehe zikuraga hehe za France na niya zikoze none se ubushobozi bwo kuzikora ubwabyo none se kwa zikuraga zikaba zifite audio na video naho ubushobozi bwagarukiye kubera ko ntabwo wari kubasha gukora n'amafaranga investing mu byo mwebwe mushaka atravelinga azi n'ahangaha atravelinga ajya none se umuntu udafite ibyangombwa yava mu gihugu akajya mu kindi gute ahubwo ntako atagize iyo myaka ine yakabaye nta yindi murimo yakoze nawe yari amabuye ahubwo sinzi abasore nabonye ariko uvuga ngo agiye no gufasha nawe yari amabuye ni ukuri music gusa ubwo abazi kubona ubwenegihugu nyine ubungubu bagiye gutuza noneho byibuze atravelinga cyangwa se buri n'ubwo bushobozi bwo kuba yakora imirimo runaka noneho abona amafaranga abona amafaranga gushora muri uyu muziki mu buryo twamenye akora za gowit akumwe na medi akora indi nk'igifungo indirimbo yabaye nziza indirimbo zabaye nziza cyane twizere ko nyine agiye kugaruka nka Safi Madiba twabonye nyine Madiba Chrisiza afite aba monthly listeners 5,300 kuri Spotify. Chrisiza ameze neza muri manje. 5,300 kuri Spotify. Bamwumva ku kwezi. Abamwumva ku kwezi. Sekoma imaze kumva na bangahe ubwo kuri Spotify imaze hari imibare ndimo ndareba. Tanzu kuri Shark. Njya mbona n'inyuma nanda yibabwira ariko imwe ndirimbo zimeze neza muri iyi minsi niba umuntu yarayumvise akayitura umukunzi nkuko yatahamagara akayivuga akabyivugira we abantu bagerageza bagiye ku masirimu zibumva indirimbo z'abahanzi nyarwanda niho bavana amafaranga ariko ubu ngubu ibintu byarahindutse pfunditse ubu ngubu umuntu agacumba indirimbo ngo ajya kuyidawunudinga ngo ayitunge iwe mu rugo ikintu kibaho arayiyumvira kuri YouTube cyangwa se yumvira kuri audio mark n'izo za Spotify hari abunzi njya ngira mu rugo iwabo nkasanga ntabwo bagifite flash yo gushyiraho indirimbo izo ziriho filime cyangwa se ikindi na filime zigaho zigera kuri izo mbuga zicuruza filime usanga ageze mu rugo agahita ahuza smart tv ye na telefone akazicurangira kuri YouTube ibaze ko Safi afite 300,000 by'abarisenazi ntazirumva nyine niwo musaruro nawe uhari nyine ariko nawe ni benshi ntabwo ari kutabura umusaruro kuko umuntu wo mu gihugu cy'amahanga akaba adafite akazi akaba imibereho yigoye tujye tureba dukomeze twumve ngo imibereho iragoye cyane mbese ubundi se abari bo bafite na senti ko badakora imiziki nonese akazi kabaye kenshi cyangwa nakeza bubona kenshi yabambabaje
Sige tumbira congratulation kwa sibenzi wa baita babi muna Aina wabzima wika wanzira wakabuse wakabagalula Wea washa kuchimwe na Zabi dafuwa gati ndaza kutala wina mu Rwanda Ibi nisizo kubisa akunda Ako se umusi waje mu Rwanda Itala mbona cha agenda gute Chizawunisha franzi Tule na sunete ivuzichi kukuli kisafi Farumba jengo Na sunete nini imazichi kuba umunyagihugu umunyamahanga yaba mu gihugu kitari cyadafite icyangwa kimemeye gutora abantu ntabwo mva ku bwabyo bigoye cyane kuba yamuvinga umva ngo yemeye kuba mu cyo gihugu rega kuko isani sabana kwaza gukora icyanga yerege no yako umva ko ukora muziki no ukora muziki life kuri kazi kana henze cyane ko babimenye akeshi imisoro bana guca yo bwayo sinzi ko na yibona no no umva ko rekanga waze urabizi ko ati ari amaranga mutima wewe waba ugomba kubura ahantu utagaragara ukajya ukavana inspiration z'ibintu bizima kandi uzi kudatekanye ati ntagari uwangura zo ntugiye mu kazi ku ISIBO FM ngo uravuga wakoriza bihe internet rero bafungura makuru bavuge uho no gukora imiziki y'urukundo urukundo barinda urukundo amaranga mutima bakarira bagahogoza wajya kuririmba uzi neza ko ura mu gihugu tebere kuburimo wakwandika imitima gutudatuje Nima mvona ya nabonye nyine sunete akabiposi nko nako yishimiye sana cyo birabonye ko posti ya kwica gwa ari bibiri bikoreka ko ari nk'imitangaza imana ibikoze imyaka 4 na sunete ya Canada kimwe mu bihugu byiza mu bero ku isi bebe mimi cyo sha ko bashaka no kubamo Je mundi tujya ivuragenda ntitwavanga se barazaga kumamaji magic kanone Si nyari vugaga se wogo ntabwo nari impari Muri 2023 nibwo habayeho Gatanya mu buryo bwemewe n'amategeko babikoze ku bwumvikane kuko metre bayisabe irene niwe buraburane na Judite yavuze ko Gatanya we mu bwumvikane bose bahanye amahoro baratandukana na Judite kuko afite umugabo w'umunyamexique ariko nuvu ari umwaka ushize habaga Gatanya 2023 tariki 25 Matayo 2023 nibwo urukiko rw'ibanze rwa Nyarugenge rwahaye Gatanya Judite neza na n'ibikora Safi urumva umuntu waciye kandi n'uruka ko hagati baciye muri za rwaserera zo kuvuga ngo nafashwe nabi undi ngi byangombwa undi ari hano undi ari iriya byanze bikunze bumva ko ibyo byakwafekta kariyeri y'ugendo wari wese bw'umuziki cyane cyane urumva abanyamuziki benshi twagiye tubigarukaho bati kuki bagira mu rugo umuziki wagasa n'usubiye inyuma hazamo n'ibyo bibazo nk'ibyo ngibyo by'urugo imibereho y'ababaye itandukanye n'iyo yari andi macira umusore byinshi kenshi na komite bitagira ingaruka ku muhanzi uko yaba ameze uko yaba ameze kose so uko uhagaze kuri Madiba ubwo nyine tumwitege ko agiye kutravelinga natwe yatumubona i Kigali ko byagenda kose nk'uko tubona bari click bakaza ba Medi de Ben akagenda kagaruka bene nk'ibyo ngibyo kiza kunaga tuzabibona ubwo nuko bihagaze hanyuma tukafasha umwanya muri reka twumwe tubumve dukurikiye muri amasa akurikiye ISIBO FM 97 mbese mute cyangwa se ingingo twagiye tugaruka urazivuga hiki ntabwo mbona komentari zabaye nyinshi aha ngaha uyu ngo ati ngo hari indirimbo yitwa ikofe yande ikofe ya buri diru na buri nguni n'abandi benshi ati ndi kumwe nanjye kabisa hari igihe umuntu aba ari umuhanga akaba discipline ako kanya ahita aba umuswa nibyo mpora mvuga imyitwarire impano amafaranga iyo bifite dutu kugira igitangaza pe aravuga aravuga kuri Chris Brown indirimbo avuze ikofe banza ni imwe babasore kuri YouTube bakoze abahe ba buri kantu
ivuga kuri campaign yego ikofe bariya nabo bari mu bari bazakoreshwa muri nk'aba TikTokers abantu bafite ama TikTok akurikirwa cyane barenga 30 Ringo yatibaze ko Chris Brown net profile y'imiliyoni 50 z'amadolari mu gihe Rihanna ari miliyari imwe z'amadolari. This life no balance. Kandi ibintu umunani Chris Brown yasezeranye n'abana yagimbire cyane yanasabye cyangwa ninde wari umuzi. Jay-Z yaramufasha aramukora amugira umuntu ariko nanone Rihanna yagize amahirwe umva ari umukobwa ntabwo abakire babagirira impuhwe. Kandi iki? Mbese si Brown wamugirira impuhwe. Kubagirira impuhwe se cyangwa umugabo wamushoyemo imari buriya hari business afite zitarize ariko umukire wamuhaye n'abagize amahirwe abantu uramukire wamubaye bamuhereza amafaranga ashinga ziriya miliyari ashyira za fenti biriya asa nk'aho ari ndetse si bindi wamugira izo mpuhwe Rihanna nawe afite umutwe wa business cyane ariko wongeyeho no kuba afite ibyaba bafite amafaranga bakeneye ndetse Chris Brown afite iki bakeneye abakeneye ntabwo afite urebe nka Rock Nation iguhereza buri kimwe cyose n'iki cyose imeze neza ntabwo ari gusitragulinga.